Twongeye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu, aho muherereye hirya no hino ku isi, tubifuriza gukomeza kugubwa neza. Nawe nimba aribwo bwa mbere udusuye, ibuka gukora subscribe kugira ngo ujye ubasha kubona amakuru yacu ya buri munsi. Nk'uko bisanzwe rero, tugenda tubazanira bumwe mu bumenyi ndetse na bimwe mu byadufasha bigiye bitandukanye kuri iyi si. Uyu munsi rero tugiye kureba kamwe mu kamaro gakomeye k'imboga dukunze gukoresha umunsi ku munsi. Hari bamwe izo mboga bazirya batazi akamaro kazo. Izo mboga rero nta zindi ni inyanya. Inyanya dukunze gukoresha cyane cyane mu mafunguro yacu ya buri munsi. Bamwe ngo iyo tutabonye inyanya muri ayo mafunguro, ngo dushobora kubona ibiryo byacu atari bitameze neza. Ariko burya ngo inyanya zifite akamaro gakomeye ku mubiri wacu. Inyanya rero burya ngo zikungahaye mu ntungamubiri zigiye zitandukanye ndetse n'ibinyabutabire bitandukanye. Inyanya rero ngo zikungahaye ku ntungamubiri ya A na B na C. Izo ntungamubiri urabizi ko zigira akamaro gakomeye ku mubiri wacu. Iyi ntungamubiri ya A rero ushobora gufasha umusatsi wawe kumera neza, ndetse ngo no gusukura amaso ngo bikagufasha kureba neza. Rero ibi bintu byose turi gusanga hano mu nyanya ni byinshi, kandi umubiri wacu ubikenera mu buzima bwa buri munsi. Inyanya rero buriya ngo ni nziza ku ruhu. Inyanya ngo burya zikungahaye ku kinyabutabire cya lycopene, cyagufasha ngo gusa neza cyangwa gusukura uruhu rwawe. Ngo hari bamwe banazifata urunyanya burya ngo iyo rufashe rukiva mu murima rukimeze neza rukiri fresh, ushobora ngo kurufata ukarukata ukarusiga mu isura yawe, nyuma y'iminota 10 ugakaraba mu maso. Burya ngo uzakomeza kugira uruhu rwiza kandi rutembera itoto, uruhu rworohereye cyane. Inyanya burya ngo ni nziza ku magufa yacu. Inyanya ngo zikomeza amagufwa yacu mu mubiri. Inyanya ku buriya ngo ku barwayi ba diyabete ngo zigabanya ubukana bukomeye ku barwayi ba diyabete. Burya ngo nimba urwaye diyabete ushobora kujya awirira inyanya burya ngo mukibera inshuti nazo. Nimba utazijyaga rero ufite icyo kibazo cyangwa uzi umuntu ugifite, mufashe abaje kuzirya, cyane cyane ngo ari mbisi. Burya iyo ari mbisi burya ngo zirafasha cyane. Inyanya tujyagenda tuzisangamo byinshi burya ko ku banywa itabi. Inyanya burya ngo zishobora kugabanya kwangirika guterwa no kunywa itabi. Inyanya burya ngo zigiye zirimo akamaro gakomeye. Byibura nimba ubashije kumenya akamaro k'inyanya, byibura genda ugerageza ukore ujye ushaka urunyanya byibura rubisi ururye ku munsi. Burya ngo uzaba wirinze ibikomeye cyane. Inyanya burya ni nziza. Inyanya buriya ngo zishobora kukurinda ibintu bigiye bitandukanye. Inyanya burya ngo barakubwira ngo nimba uri umuntu ukunda siporo, ukiva muri siporo byibura ifatire inyanya ebyiri cyangwa eshatu, uzikate neza uzirye. Uzirye nka salade, uzirye udazitetse. Sibyo ko no kuziteka nabyo ari byiza, byose bigiye bikubiyemo byinshi wasangamo intungamubiri zitandukanye. Inyanya rero burya ngo zagufasha kwirinda kanseri. Inyanya rero ngo ni gute zakurinda kanseri? Inyanya ngo zikungahaye mu kinyabutabire bita lycopene. Icyo kinyabutabire rero ngo gifasha ngo kugera kigufasha kugenda kirinda utwo turemangingo twa kanseri gukomeza gukura mu mubiri wawe.
izo nyanya rero ngo uzifashe byakugirira akamaro. Ngayo nguko rero njye ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo ujye ubona amakuru yacu, inkuru zacu n'akagaro.